narindi ku mukongomani nawe wari urimo nari imicaye gutya gutya nari muryamye n'uyu twatuku. Ibihe byiza abakunzi ba YouTube channel Musinga TV, nizere ko aho muri hose imeze neza. Nazindutse birumvikana naraye mbaye breaking news y'abasore cyangwa se abagabo bicanye bazira amakipe bafanaga ku mukino wahuzaga abongereza ndetse na RDC, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Uti byagenze bite rero? Ubwo nabahaga breaking news ni mugoroba, nari mpageze ako kanya tumaze kumenya ko watewe icyuma amaze gushiramo umwuka, wakimuteye nawe adahari yatorotse. Ni mu kagari ka Kazizi, umurenge wa Nyamugari, ni muri district cyase ni mu karere ka Kirehe. Ubwo twaharaye nk'ahantu hose nyine habaye ikibazo, maze mu gatondo inzego z'umutekano zirimo polisi zirahagera, zibaza abaturage uko byagenze, barabisobanura. Maze kubisobanura nuko inzego za polisi zirigendera. Tuzi neza ko byanze bikunze ubwo hari buze iz'ubugenzacyaha wenda mu mwanya mutoya uri buze. Aho ni mu gasantere ka Kazizi, aho byabereye neza muri iyo santere, aho urubyiruko rwareberaga umupira w'igikombe cy'isi, aho ikipe y'Ubwongereza yahuraga n'ikipe ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Uti byagenze bite rero? Muri sare nk'uko ubizi, abantu babareba umupira bafite amakipe bafana atandukanye, bamwe bari kuri iyi abandi bari kuri iriya. Nuko umukino uraba, ikipe iratsinda ya Kongo, abishima barishima. Hashize akanya mu gice cya kabiri Ubwongereza burishyura. Bumaze kwishyura Ubwongereza ndetse bushyiramo n'icya kabiri, uyu musore cyangwa se uyu mugabo witwa Kajyunguri niko guhaguruka ngo ajya mu matwi y'uwitwa Muhoza agira ibyo amwongorera, ngo yamusererezaga nyine ati tubishyuye tukadushyizemo n'icy'insinzi. Ya magambo y'abafana birangiye ibyo batumvikanye, baba bagiye mu ngumi, bateranya ingumi nk'abasore, barabakiza. Amaze kubakiza umukino ndetse urarangira. Ubwo barwanya umukino urangira warangiye rwose, umugabo Muhoza afata umuhanda arazamutse, ariko agenze metero zitageze no mu ijana yikubita hasi, atangira gutaka cyane ati ndapfuye ndapfuye. Barebye babona haravirirana amaraso mu gice cyo hejuru ku mubiri we. Barebye bamukuyeho imyenda basanga yakomeretse, amaraso maravirirana munsi y'ibere. Ati banza banteye icyuma, avuga uwo mucoma barwanaga. Nuko bajyanye kwa muganga kuri centre de santé ya Rusumo. Hashize umwanya, nta n'isaha imwe yashize, yari umurwayi yagirijwe ku bitaro bya Kirehe, ku bitaro by'akarere ka Kirehe. Bumva inkuru ivuga ngo nyamara wa muntu birarangiye ashizemo umwuka. Bigakekwa ko ari icyuma cyamutabuye aho munsi y'ibere, ahubwo ukuntu atabyumvise amaraso ashyushye akaza kubyumva ahorewe. Urumva abafana babyina basimbuka barwana bagira bate, uwo muhungu mu kumutera icyuma undi ntiyabyumvise, ahubwo yabyumvise yakamye amaraso agenze metero ziri hagati ya 80 n'ijana. Twaganiriye n'abaturage batubwira ko bari bahari, ariko mu mirwanire batigeze bamenya ko icyuma yakimuteye, kuko bakimwatse bazi ko haragiye kukimutera. Abasore bari bahari bo barahamya ko bamwatse icyuma, ariko mu kumwaka icyuma ntago bari bazi ko yaba yagikoresheje agitera uyu muvandimwe, uyu nyakwigendera Muhoza. Rero tukimara kumenya ko byabaye tukahagera, twaganiriye n'urubyiruko rutandukanye, ariko banze ko tubatunga kamera, batubwira ko ari ubwa mbere ibi bintu bibaye muri aka gace,
bajyaga babyumva bakagira ngo ni ibihuha, ni abasazi b'ahandi babikora, ariko bisanze bibaye nabo iwabo mu kagari iwabo. Bavuga ko byanze bikunze bakwiriye kwisubiraho bakajya bafana mu mahoro. Bavuga ko byanze bikunze ari impanuka yabaye kuri umuvandimwe kuko nta kintu bapfaga. Ariko kandi nkibaza ni umuntu ujya kureba umupira akagendana ibyuma, umuntu ujya kureba umupira nibwo yaba ari mucoma abaga amatungo, ese ahiwanya bacoma bagendana ibyuma? Rero n'urupfu rw'amayobera rugaragaye hano mu kagari ka Kazizi, aho uwo musore yari akiri muto rwose, ari uwagiteye ari uwagitewe, bose bari bakiri batoya. Ariko nyine urumva ni ibibazo kubona imbaraga z'igihugu zitikirira mu mugumuko nk'uyu, mu kavuyo nk'aka, mu rugomo nk'uru. Ni ibintu bibabaje ababyeyi, abantu bose urabona ko byabahungabanyije. Ni ikibazo gikomeye cyane. Twizera ko inzego z'ubutabera zikomeza gukora ibyazo, maze nyakwigendera agahabwa ubutabera, kandi n'uwo witabye Imana twamwifuriza kugira iruhuko ridashira. Nk'uko bisanzwe rero, jye nari Maxime Kayumba, iyi ni YouTube channel Musinga TV. Nizera ko wakoze subscribe, wakoze like, share, no muri commentaire ushobora kutubwira uko wumvise ibi byabaye ahangaha. Ni inkuru y'incamugongo. Bimwe abanyarwanda bavuga ngo ishyano ryacitse umurizo, kubona urubyiruko rupfa amakipe bikarangira bahaburiye ubuzima. Ibintu bidakunze kubaho cyane, ariko iyo bibaye nyine biba byabaye nta kundi. Reka tubifurize kugira ibihe byiza mwese mwadukurikiraga. Igisigaye mukomeze abane natwe, inkuru zigezweho, ama breaking news, nta kintu kizagucika cyangwa se ngo kikuyobere ucyumvira ahandi. Tuzajya dukomeza tubane namwe mu bihe bitandukanye, mu byiza no mu bibi. Inshuti nziza ngo niko zibana. Ngaho rero amahoro y'Imana abane namwe, naho ubutaha mukomeze mubane natwe, ibihe byiza.